nitwa Dusabejambo Marie Clémentine du film comme nyarwandakazi. Natangiye mu 2008 ariko filme ya mbere ntoya ngufiya nayikoze mu 2010. Iyi filme nari ndimo ndatekereza ni reflection ari nakoraga iyo uri umwana ufite imyaka 12 nicyo gihe utangira kubona changement nyinshi. Zaba ari kuri ku mubiri wawe, zaba ari mu buryo ugenda wumva abantu mu bintu bitandukanye, ari byo bakwigisha, ari iki, hari ibibazo byinshi ugenda wibaza. Akenshi ibyo bibazo bikagenda ukabyibaza ariko bikarangira utabonye igisubizo. Bitewe na none na complexité ibiri hagati y'umuntu mukuru n'umwana kugirana ikiganiro, cyangwa akenshi umuntu mukuru akumva ko aramutse atangiye kuvugisha kuri iyo sije iremereye cyane. Urebye iyi filme ni yo monde y'umwana abamo y'ibibazo byinshi bitandukanye kuri we no kuri changement z'ubuzima, kuko ni etape z'ubuzima bagomba gucamo. Ubu ni byiza cyane kubera ko ubushize nitabira FESPACO nabonye award ya Thomas Sankara ni nini cyane. Ni ukuvuga ngo nibaza ko icyo gihe fete yabereye hano. Ikintu cyambabaje ni uko ninjye munyarwanda nyine wari wicaye muri salle kandi ifite valeur nini. Urumva iyo uri ahantu wenyine none ukareba za Senegal iyo umuntu wabo yabonye award si grave n'amabuba bari gutambuka mu mujyi gusa. Kuri ubu ni byiza cyane kuko deja n'igihugu kirahari. Nibaza ko ubungubu changement ubundi kintu umuntu aba akeneye ni ntuze ni imyumvire ihinduka mu kintu. Si mu Rwanda gusa n'abandi bose mba numva dufite ikibazo kimwe iyo aya makoloke yose agenda aba kuri sinema y'ukuntu sinema ishobora gutezwa imbere n'iki. Umva ko buri muntu wese afite ikibazo cy'ukuntu filimi ishobora kugurwa, cy'ukuntu ashobora kubaho atunzwe n'igihangano cye. Mu buzima habaho shwa no habaho guhitamo. Rero uhitamo ugendeye ugendanye n'ikintu wowe ushoboye mu mutima wawe. Ubwo ni ukuvuga ngo ni maitrise ya soi ya mbere igomba kubaho, ni icyo ukunda n'icyo ukurikiye. Ntabwo ujya gukora filime kubera ko Joel arimo arakora filime.